Basaba abaziritsi bo muri uru rugo rwose bafashe, banyegere, bafashe. Amahirwe kugira ngo binyemerere ukwakire hano mu rugo iwacu kwa Hitimana, ubanze usibike icyaka. Numara kumva ari aho umaze kuruhuka, amabehe yongeye kuza, amafa yongeye kuza mu buzima bwacu. Murakoze nawe. Bashimiye kandi neza mwaje mwatugaragarije tuba ku muharuro wanyu kugera hano mu byicaro. Mu izina ryanjye bwite, mu izina ry'umuryango wa Imana Tadeyo, tubashimiye ko mwamenye ko turi abashyitsi, nyuma bakatuzimanira. N'uyu muhungu uturi hagati ajye ku ruhande tuganire kure. Ubu mu buryo bwose bukwiye. Murakoze cyane. Rero ngo tubashimiye ko mwamenye ko turi abashyitsi mukatuzimanira, kandi ibyo bivugiye ko uyu muryango turawuzi, ugira amafunguro y'abashonji, ariko nanone ukagira ntabwo biri kutabishaka mu biganza neza byacu. Bahanze bumvanze, rero ndagiye hindukira inzobe mu kabanga y'umuryango. Sindura umukobwa bagiye kuba mukoye. Rwose mwumvishe ko Manuel ahamiriza yuko nayishyikije, ntimwashimira ko ntayimwereye mu nzira. Murakoze cyane. Nguyu Leonsiya mwatumye ubwo twari mu nama, ubwo mwabyumvishe babyeyi, kuko burya ngo urugo rw'amatungo bihabwa n'ababyeyi, umugore mwiza ukamuhabwa n'Imana. Dushimiye ababyeyi batubyariye umugeni, dushimiye n'ababyeyi batubyariye umusore.